Eneta erebato tayne shayim. Ima uko ngiye kurongora umugore witwa Pastor Mutesi. Mutesi, Mutesi. Mutesi nugu nugu ngiye kwitetera, ngiye kwitetera nyine. Imana yambwiye kwizana umukozi w'Imana. Cyangwa ni Satani akubwiye. Oya naga ari Satani. Satani wenda ba Mutesi ni benshi. Satani agira ibyiza. Niba bahari benshi ba Muteteri, ba Mutesi, ba kibose. Ba Mutemba shyushyo, ba mugira gute. Nuko yantoranyirijemo umwe muri abo ngabo. Yambwiye ko ntoranyirijemo wasutswaho amavuta. Wubaha Imana. Nshima Imana ko igiye kunyubakira urugo rw'iza Imana yambwiye. Ende tarebato tayine shayini. Imana irumuhaye. Njye narasenze. Iminsi irindwi ndi ku musozi hari. Kuko nagiye kubona mbona imva. Ariko Imana yambwira ngo oya ntago musonga ahubwo nzamuhoza amarira nzamwita ni Mutesi ni Muteteri uri kumwe ni shushuma miswi itibombo shokora urumva amapucuri nahamagaye umuntu witwa Sabe ndamuhamagara cyane ngo ndeko yampuza nawe ndamuhamagara mwohereza amameshaje agera mu urugo rwubatswe n'Imana ntirujya rubura amahoro urugo rwubatswe n'Imana ntirujya Imana iragutoranyiriza Mutesi Mutesi karibu mu mutima wanjye karibu mu mutima wanjye aho ari hose ni Pastor Mutesi ubahwa. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Yes, ibihe byiza cyane mwese abadukunda n'abadukurikira tubashimire cyane by'umwihariko mwese mwakoze subscribe aho muri munce zisi zigiye zitandukanye twizere ko mumeze neza cyane turongeye turagarutse twicaye ahantu heza bahita kuri Eden Garden ahantu heza cyane ushobora gusohokera ushobora gusohokana n'uwawe ushobora gutegurira ikiyori cyawe mu buryo hagiye hatandukanye afite parking ihagije ndetse afite na service nziza mu buryo bwiza cyane bunoze turaza kugenda tunyuzamo na nimero zabo kugira ngo ube wabasha kubookinga kugira ngo bigende neza cyane. Uyu munsi turi kuri kamera zacu turi kumwe n'umutumirwa ntago ndaganira neza cyane nawe kugira ngo tubashe kumenyana ariko hashize igihe kinini cyane ampamagara ndetse birengaho aranyandikira avuga ko hari uburyo yifuza kuba yaganira natwe uburyo yifuza kuba hari ibyo yatangaza. Niyo mpamvu uyu munsi tumuhaye ikaze kandi tumuhaye karibu tugwaye karibu. Ya murakoze cyane. Ni amahoro. Ndasuhuza abanyarwanda bose badukurikiye. Imana ibampere umugisha. Meze neza. Ndashima Imana. Neza cyane tugwaye ikaze ariko twifuza ko twaganira tuziranye kwibwira abantu bagukurikiye amazina yawe by'umwihariko yego. Ya amazina yanjye nitwa Alpha. Yo ubwo rero ndabishimiye kuba mungezeho. Hari icyo nshaka gutangariza abantu b'abanyarwanda cyangwa se abari mu mahanga. Abari mu mahanga. Njyewe maze iminsi irindwi ku musozi ndimo ndasenga Imana ndimo ndahamagara Imana. Hanyuma ndimo ndanayishimiramo uburyo yandinze urupfu rukomeye mu mwaka watambutse wa 2023 rw'impanuka impanuka mwayibonye mwabonye Imana yarandinze. Imana irangije irangira ngo Imana icyubahiro bazitire icyubahiro rwose ni icy'Imana Imana ndayishimiye Imana yarandinze bikomeye irahaba iyi mpanuka ni akagare nari ndiho ndimo kuva mu kazi gacika feri ndimo gukonkoboka ahantu ubwo nyine ngiye gukubita imodoka nkatira imodoka ariko birangira ari nkubise hasi mukunkubita hasi akaguru kajya mu ikadere ukugenda rikata muri kaburimbo gutya hanyuma birangira ikadere ivunye akaguru igufa rirasohoka nisanga mu bitaro bya CHK ariko ntazi uko nahageze bankira mu byuma bya bombo n'ibinyongerera umwuka bakira mu bingarura ubwenge urumva nari narangiye urumva rero aho ntashima Imana ari he nimarira rero iminsi irindwi ku musozi ndimo ndasenga ariko Imana irangije iransanga irambwira ngo mwana wanjye ikintu nakurindiye ikintu nakurokoreye urupfu rukomeye hari ibyiza naguteguriye irangije irabimbwira Imana amazina irambwira ati cya mbere nzakubakira urugo rw'umugisha
icyakabiri nzaguhinza mu mugi wa Kigali zayibamo icyagatatu nuko nzaguha ni modoka ukayigenda bukagenda uyitwaye banwe nagenda nyitwaye neno nange mita nibona nayitwaye muri ko kugenda nyitwaye ryari kwishe ugahita uhatwara imodoka aho nganga ahita amatwarira imodoka urumva ko ni imana ibintu imana ikora ibyo wabihanuriwe ryari ibyo no kuvuga ngo ni ubuhanuzi muri ayo masengesho y'iminsi irindwi nibwo imana yabimbwiye nyuma y'impanuka nyuma y'impanuka yes ndimo gusenga nibwo imana yambwiye ati mwana wanjye itegure ko ngiye kugukorera ibintu byiza kandi bikomeye kuko nicyo nakurokoreye urupfu rukomeye irangije uzanyishimwe nzanyishimwe ndashima imana rero n'abantu badukurikiraho muri hose nzamurira imana icyubahiro n'abandi mwamwe mwibuka impfu yabasimbukije mwibuka impanuka yabasimbukije mwibuka iby'imana yabakoreye abo yahaye ingwabe yabahaye amaze bahaye mbese wibuke cya gihe Imana yakurinze ubwo ati Imana nkuzamuriye cyubahiro nanjye arufa nizamuriye cyubahiro Imana rero ni igitangaza ubutumwa bw'Imana umuntu w'Imana amashimwe ari kukugura umuntu rwose nuko ari kudashima Imana nuko umuntu n'uwamashimwe cyangwa ndayishima ndayishima hanyuma rero wari warasezeranyije Imana kuzaza kuri kamera yishima nuko uvuga ngo nari narabwiye Imana ndayibwana Imana ikimenyetso ikimenyetso iki bintu urimo kumbwira hanyuma umpe ikimenyetso kugira ngo n'abandi bantu babimenye babimenye benshi babimenye ndavuga nti Imana ikimenyetso ngusabye cya mbere nuko nzabona kamera zindi imbere ndimo ndagushima ndimo ndavuga ishimwe ndimo ndagukuntu wandokoye urupfu rukomeye wandinze kugendera mu kagare undinda kurwara kanseri ibyuma bindimo undinda gucika kaguru urandinda ndimo ndashima Imana ndimo gushima Imana ikimenyetso ro ndakibonye nuko nicaye ahangaha rero ngiye kubabwira muri ibyo byize Imana yambwiye Imana yambwiye kandi kimwe ikimenyetso kimwe nabonye ko cyamaze gusohora Imana iransanga irambwira ngo ngiye kuguha umugore mwiza umugore mwiza umugore mwiza unyubaha umugore mwiza unkorera umugore mwiza nasutseho amavuta umugore mwiza n'imitse ngiye kukubakira urugo rwubakiye kugakiza kanjye ndavuga ni Imana nibyo nagusabye Imana ndashima Imana eneta ereboto tayinishani ndavuga ni Imana ndagushimye ko ugiye kurumpa Imana ndagushimye hanyuma ndavuga ni rero Imana urabizi ko nikundira inzobe nikundira inzobe buriya nkundi nikundira inzobe ngira Imana umugore nshaka nemwe ndayibwira ni ndashaka umugore uteye gutyo gukorera ukubaha uri ukwizera mbese nanjye nkajya agendana nawe nkavuga ni gose Imana good erega Imana ntago yanyima ikintu nayise niyo data niyo mama nukuri niyo dadi wanjye nukuvuga ngo ababyeyi banjye bipfiriye nyiragahinja ninjye mwana wenyine basize urumva rero niyo dadi wanjye iyo ngeze ku musozi rero ndimo gusenga ndayibwira ngo dadi ndashaka iki rero ntago umwana icyo asabye se ntago se yakimwimba gifite Imana ifite abagore beza yaremye Imana ifite amazu meza Imana ifite amamodoka meza ari hariya mu nganda ni Imana buri birema ni Imana birema ibyo byose ni iby'Imana kandi neno ndi umwana wayo ni papa nigomba gutetera kwa dadi rero nk'uko umwana tetere mu rugo rw'ababyeyi yabafite none se netere kurinde niyo nirebera bapfuye nkirakana gato cyane ni njyewe basize ni ukuvuga ngo ndi ikinege urumva rero ngomba kugira umuryango nkagira umugore mwiza nkabyara abana beza nkaguka nkamera nka Aburahamu haleluya ni isezerano eneta ereboto tayine shayini Imana ishimwe cyane hanyuma muri ibyo ngibyo nuko ngiye kurongora umugore witwa Pastor Mutesi Mutesi umva iryo zina ryonyine Mutesi ngiye kwitetera nyine uri ku umva iryo zina oya witokesha kuko wabyumvisha umva iryo zina wihangane n'Imana Imana yambwiye kwizana umukozi w'Imana cyangwa ni satani wakubwiye oya ntabwo ari satani wenda bamutesi ni benshi satani agira ibyiza uretse nakubwiye bamutesi ni benshi muri iki gihugu dufite bamutesi dufite bamuteteri dufite bamutembashyushyu ngo Imana yakubwiye kuzaru ingiye kukuha ngiye kurongorana muri abo mutesi yantoranyirijemo umwe
niba bahari benshi bamuteteri bamutesi babaki bose bamutemba shyushyo bamugira gute nuko yantoranyirijemo umwe muri abo ngabo yambwiye ko ntoranyirijemo wasutswa hamavuta wubaha imana Pastor Mutesi yubaha imana akorera imana n'umukozi w'imana avuga imana neza uri kumva ntagwa yiryarya uri kumva n'umuntu w'imana mbese imana yiremeye ku isi mwishyiraho ngati uri umwana wanjye kandi musutse amavuta ndakwimitse rero nshimiye imana ko igiye kunyubakira urugo rw'iza imana yambwiye Haleluya. Ene tarebato tayde shayini. Gusenga ni byiza. Ubuzima budasenga nta buzima. Nibwo wagira imodoka nziza amazu meza biki byose ariko udasenga nta buzima. Tugushyigishana. Imana rero oya buretse gato. Ndi bugira ibintu nkubaza. Tugushyigishana. Oya nta no suragushyigishana umuntu agiye kurongora. Niba ngiye kwirongorera uragushishya no gusa ahubwo ishimye ishimye ahubwo uvuga ati ndishimye nishimiye urugo rw'umwana w'Imana. Imana irumuhaye njye narasenze. Iminsi irindwi ndi ku musozi hari imvura inyagira ibicuku binihiraho Imana ijya kukubwira ko uzarongora Pastor Mutesi uretse kutubeshya wenda nima ni nk'ukuri Imana yabikubwirire hehe ibikubwira mu buhe buryo iguha icye kimenyeto cy'uko ari Pastor Mutesi kubwira njyewe yarabimbwiye ubwanjye nsaze muri ayo masengesho ndimo gusenga ku musozi ahantu nagiye gusengera ikindi noneho itsanga no mu nzozi irabinyemeza irambwira ati nuri yanaguhaye iramunzanira mwishusha iramunyereka ndabwa mita mucima imana yabwanire mbana ndagushimiye ko muri bya byiza wambwiye ko ugiye kumanyuma yo kundokora urupfu rukomeye hari ikimenyetso cy'ibyiza umpaye wabyumvishe ubwo rero muri ibyo hanyuma inza no guhishurirwa ko hari umuntu bigeze gukundanaho wari muri Amerika kuko nagiye kubona mbona imva ariko imana yambwira ngo ni umuntu bakundanaga uwo muri Amerika ngo wapfuye ndavuga nti ubwo ngubwo niba yarapfuye ubwo bwari ukugira ngo umugambi w'imana usohore ku buzima bwanjye haleluya eneta ereboto tani mujye musenga imana izajya ibakorera ibyiza abakozi b'imana bari ahangaha ngo bagufate bagusengere oya ntago navangiwe ariko ntago navangiwe urumva uri tayari neza ntago navangiwe papa ntago navangiwe ibyo nkubwira ndabikubwira nk'umuntu wasenze kandi nkabibyegwa n'Imana kandi buriya gusenga nuko Imana wabyumvishe nako gusenga nuko umuntu gukora nuko Imana ubu rero ukuboko kw'Imana niko gusigaye kuza kukabisoza ku manywa izuba riva wabyumvishe oyavuga rwose ubuze icyo uvuga kubera iki hari ababuze ngo vuga mbaza ndagusubiza papa ubu ntabwo uje gusonga Mutesi n'ibibazo yimaniyemo igihe cyo gukosha umutwe oya ntago musonga ahubwo nzamuhoza amarira nzamwita ni Mutesi ni muteteri uri kumva ni shushuma miswi itibombo shokora urumva amapucuri wabyumvishe wabyumvishe shoshu beyi wabyumvishe ni umutima wanjye ngomba kumuhoza amarira ngomba kumwomora ibikomere afite ku mutima ngomba kumusana aho yasenyutse wabyumvishe utumwe nande ni Imana imumpaye kuko niyo yamuremye nange irandema ni urubavu rwanjye nange ubwo ndi urubavu rwe zamura Imana icyubahiro ariko niba ubishyigikiye wazamura Imana icyubahiro abo muri comment bakizamure nge ntabwo abumva babishyigikiye muri comment turabibona bakizamure cyangwa banakimanure ariko Imana yaje kumishorera ngo umuntu ngo bakundanaga ngo yari afite uruhara niba ari ibyo simbiza ariko kandi uruhara ngo ahantu ruri ngo haba hari n'amafaranga ese ubu ufite amafaranga yo gutunga Pastor Mutesi amafaranga arahari rwose amafaranga ni kw'amafaranga amafaranga banki ziri hano mu isi zose ntizirimo amafaranga se ntizirimo amafaranga nayawe se umva ntani ubona wagira ngo uri umusazi se muvandi oya ntago ndi umusazi njye ndi umugabo ugiye kubaka wabyumvise ndabona ari ibisazi biri kugukoresha ariko umusazi nawe arasarakagwa ku ijambo ubwo nimba ndi umusazi ndasaze ariko nguye ku ijambo navuganye n'Imana Imana yansanze kariye mbwira ni gute wambwira ngo ndi umusazi umusazi nawe arasarakagwa ku ijambo rero ndiguye
tuve muri nzice uyu muntu ngenda gira ngo ngiye mbanze niyatakire none numvise guceceka oya wibicecekana papa wibicecekana uyu mubyeyi pasteur Mutesi amazi iminsi mike cyane yifitiye uwo yakundaga cyangwa uwamukundaga yari umugabo mwiza yego yarafatiwe irembo none ntangajwe nuko Imana uvuga yakuzanye uri mapengu urikumva yakuzanye uri mapengu ndabeshya mapengu nukuvugeke amenyo yarakutse ariko niba ryarakutse ryakutswe kubwa impanuka ntago ryakutse kuko nshaje kandi nawe byakobaho ni impanuka hano nari ngiye gucikira akaguru niho rino ryinyo ryasigaye kandi amenyo arahari none se amenyo hari amakorano ntahari nise urabutabonye ayo kwigurira amakorano uzabona ikorano se ampaye inyenya yanjye urayishaka wiki wa mugabo wayihoreye ubu kandi ubuwasanga nga niba bikubabaje genda uringurire urishyiremo inyenya yanjye wiyikomataho ntago umugore wanjye mwiza ntago azaza areba ngo nakutse iryinyo niba nararikutse narikutse kubwa impanuka ku kintu cyabaho buri muntu wese rero nimba ari icyo Imana ifite uko izabigenza niryo ryinyo mbona ubushobozi bwo kurishyiramo ry'irikorano ndishyiremo none se ko waduhamagaye ngiye wamamagaye umbwira yuko ushaka gushima Imana ariko banza usenye icyo kintu ngo mapengo vuga ngo inyenya ntacyo nsenye kuko inyinya umuntu arayivukana inyinya ntabwo ari amarembo ahubwo uvuga ati kubwa ibyago wahuye nabyo rikavamo impanuka ndetse ngo ufate mwihanganishe no kuza kureba urize abagore b'ibishongore muzajya mubareba ku mbuga nkoranyambaga muvuge ngo muzabarongora none se Imana igutegurira ibyiza ntabwo idutegurira ibibi wabyumvise mu byiza idutegurira iguteguriramo n'urugo rwiza rw'umugisha ariko ubu ejo bundi uzagaruka uvuga ngo nari nibeshye ngo nari nasaze ngo mumbabarire ngo Imana inyeze reka nkubwire uretse ngiye nkunda ibintu biri bino niba biri seriye kuko mu bantu ba mbere bazakuvutura ndetse ngiye gutangira nkuvutura aha ngaha uzaza uvuga ngo nyine ngo urumva ngo nararebye kandi uri kwivugisha neza ni Imana yabivuze ni Imana yabimbwiye nzabihagararaho n'undi wese uzambaza nzamubwira ndi umugabo njyewe nyine uzapfubize niyo napfa mbizize wabyumvise wapfuzize kuzarongwa njyewe icyo nkubwiye cyo icyo nkubwiye erega none se binanze simurongore ni njyewe wa mbere se waba upfushije ubukwe ni njyewe wa mbere byaba byanze ntabwo ari njye wa mbere byaba byanze kukibishimangira kuko ntamurongora Imana ibishyigikiye karita nabishyigikiye nabwo ntibibe ntago ari njye bwa mbere byaba bitabaye ubwo se Karima wabyumvishe nyine Karima ko gukora none se nyikure nyikwereke njye kuyikuramo nyikwereke aha ngaha none se urabaza ngo Karimo ariko none papa nabwo kuvuga ngo nyikuremo nyikwereke njye kuyikwereke iri ni ibanga njye oya byihore Karimo wenda reka nkubaze ku ruhande rumwe yego papa ibintu bimaze kuba too much mu minsi ishize twabonye witwa Noheli avuga ko agiye kurongora madamu Asia ese ya ibi ntago byabara agatwiko waje ari we wiganye ari agatwiko uri gukoresha ntago niganye njyewe buri muntu wese abafite umuhamagaro we abafite uko yahamagawe yego ni umuhamagaro wanjye kandi umuntu urwanya umuhamagaro w'Imana uwo si uwanjye niba urwanya umuhamagaro w'Imana aho urwanya aho uri hose ntabwo uri uwanjye Noheli yahamagawe ukwe nanjye nahamagawe ukwanjye buri muntu wese yahamagawe ukwiwe rero umuntu urwanya umuntu wese w'umukozi w'Imana akarwanya umuhamagaro w'Imana uwo nguwo ntabwo ari uwanjye ubwo muri make ushaka kuvuga ngo uzakwitamika mu gushaka Pastor Mutesi azanabigoma we byihorere ni mu byihorere mu birekera Imana Imana niyo izabyisobanurira sibyo niyo izabyisobanurira yego wabyumvishe numva biteye ubwoba ubwo rero reka mbabwire ubundi ntukarwanye umuhamagaro w'Imana ntukarwanye umukozi w'Imana icyo avuze abakivuze kandi Imana ibivuze wowe urimo kuvuga ngo ntabwo ari Imana ibimbwe ngo ntabwo ari umwuka wera ubimbwe ni ikihe gipimo wari wabona gipima umwuka wera
gipima ko gishobora ushobora kuba wapimisha umuntu ko arimo kuvugisha kuri cyangwa atari kuvugisha kuri kuva wabaho reka nkubaze imyaka ufite ni ugezemo wari wabona umuntu wari wabona icyo gipimo gipima umwuka wera ngo ni Imana ivuze cyangwa se yivuze nase ndakubaza yego koko nibyo byarabaye wageze gyoherekwa ese wabora ageze waragerageje gushaka Pastor Mutesi ngo muvugishe ngo muhure mu biganire ngewe nahamagaye umuntu witwa Sabe ndamuhamagara cyane ngo ndeko yampuza nawe ndamuhamagara mwohereza ama message agera muri 200 kugira ngo ndeko yampuza nawe byibura tuwe twahura ariko biranga ariko mukwanga buriya ibyanga bikunda nta kitambika umugambi w'Imana buriya nzahura nawe mu bundi buryo buriya ariko nkubwire ikintu cyose nimba ari kintu yangiye gukomantaho ndimo kuvuga kurwanya umuhamagaro w'Imana cyangwa se umukozi w'Imana wahamagawe wasizwe buriya ni izina umukozi w'Imana bwabwe byonyine rigomba kubahwa rigomba guheshwa agaciro noneho byagera ku mushumba cyangwa umupasitoro cyangwa umurevera cyangwa umubishop cyangwa umuvugabutumwa umuririmbyi umuntu w'umukozi w'Imana wese umuntu urwanya abo bantu ntago ari uwanjye nimba mbimvuze gutya bireke we kubigiraho ntuza cyane bwo kubigira intambara cyane ahubwo nubona koko navangiwe genda utsengere mbere yuko ubigira intambara cyane umusengere buriya nibyo byiza niba ubona umuntu w'Imana yavangiwe musengera aho kugira ngo umurwanye yes ese ubona wavangiwe oya ntago navangiwe nge kuki utangiye gutekereza ko ushobora kuba wavangiye abantu waje impamvu mbivuze nuko abantu bashobora kujya hariya bakavuga ngo nguriya ngo yari yavangiwe ngo yagize gute nge ntago navangiwe nutamurongora bivuze ko Imana yakweretse kuzamurongo nutamurongora nabyo ntago byaba intambara niwe wabyumvise ese wende ndibuze kuko nabyo ntibyaba intambara abantu benshi neta ereboto tayine shani kankomeza nisengere Imana narasenze papa nawe ugende usenge uje ku musozi uzamuka imisozi usenge nintamurongora ntibizaba intambara nimurongora nabwo ntibizaba intambara nibyo ngiye ndakubaza muri ubu buryo abantu baravuga bakavuga bati ntabwo Imana igiteretera umuntu Imana ntiteretera umuntu niba udashoboye kugenda ngo witeretere ntago Imana igiteretera umuntu ubona undi wivuga ubwo ngubwo Imana iragutoranyiriza umuntu watoranyirijwe n'Imana uri kumva ubwo rugo rurubaka kandi rugakomera kuko Imana ntireba amarangamutima Imana ireba umutima ishobora kukubwira ngo kuko ibona umutima wanjye niba ari umutima wo guca bugufi niba ari umutima wo kwihangana igahita ireba undi umutima uhuje n'uwanjye akaba ariyo mitima ihuza imitima igahuza ikabana Imana irarambagiza ahubwo se nabuke Imana irakurambagiriza rwose iragutoranyiriza urugo rutoranyirijwe n'Imana urugo rwubatswe n'Imana ntabwo rujya rusenyuka urugo rwubatswe n'Imana ntirujya rugira amatiku urugo rwubatswe n'Imana ntirujya rugira amagambo urugo rwubatswe n'Imana ntirujya rubura amahoro urugo rwubatswe n'Imana ntirujya mbese nta ntonganya zirubamo uri wara ahubwo ndasaba umuntu wese atoranyirizwe n'Imana kuki ungwanya ibintu ngo ntabwo Imana igutoranyiriza Imana iragutoranyiriza ikakubwira ngo mwana wanjye uriya niwe mugore wawe uriya kubera ibireba k'iyo mitima yari igomba guhura kandi kabana wabyumvisha yarabirebye neze bona ko umutima wuhaye no Pastor Mutesi rwose buriya yarabibonye ibindi byose ntimubigire intambara hano hanze ndabizi mushobora kuba mwabigira intambara nimundekere mutetere wanjye ni Mutesi haleluya Mutesi karibu mu mutima wanjye uri guteretera kuri YouTube hanze nteretera kuri YouTube ubu ndimo ndamutereta aho nzamuteretera ndahaza uyu munsi cy'ukoze cyo kuvangura bitanu mbere yuko mutereta Imana yaramuntereteye wabyumvishe uriya ni umugore mwiza wubaha imana n'abantu bayo uca bugufi wabyumvishe rwose ndabivuze Pastor Mutesi ni umuntu uca bugufi n'umuntu wubaha abantu wabyumvishe ni umuntu wubaha abantu akubahana n'imana kandi umukozi w'Imana mwese muramuzi yarasizwe ariwe igikundiro cy'Imana ariwe igitinyiro cy'Imana
aho ari hose ni Pastor Mutesi ubahwa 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 uri hose ubahwa ubahwa uryamye ubahwa ugenda mu nzira ubahwa izina ryawe ni ryubahwa nibakureke nibakureke ubahwa ubahwa rwose izina ryawe nirizamuke hejo abantu urakunda kumurwa ni ufite amayinite nufite amayinite ngo mpamagare Pastor Claude Niyonzima uramuzi ko yagiranye ibibazo n'umuntu Pastor Mutesi yavuze ko we yamusabye yamusabye ko baryamana umuntu yamusabye ko baryamana ni byinshi cyane byagiye biba by'amasaga birebire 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 byo Mutesi yagiye anyuramo ibyo yagiye avuga bamurwanya ni icyo babwira none se yaramusabye ko baryamana Mutesi arabyanga icyo ni ikimenyetso cy'umuntu wubaha Imana umuntu uha agaciro ubuzima bwe kandi agaha agaciro n'Imana uri kumwe ntago rero yari kubahuka umukozi njyewe ntago yari kubahuka umukozi w'Imana ngo baryamane ngo bikunde ahubwo ikintu nababwira nababwira kudatesha umuntu agaciro nimba wakunze umuntu mubwire ngo nagukunze nashaka ko twubakana akwemerere cyangwa se akwangire ahubwo umubwire ngo ndashaka ko turyamana gusa wigendere njyewe nje hano njyewe ndi kuvuga ko azaba umugore wanjye ntabwo ndi kuvuga ko turyamane gucya gusa birangire nk'uko abo bagiye babimubwira abo icyo nababwira nababwira ko ntago ari byiza nibabyihorere ntago ari byiza n'abandi bose nibakajye babibabwira ahubwo bwiza umuntu ukuri umubwira ati ndagushaka naragukunze ndashaka umbera umugore nakubera umugabo tukubakana byemera cyangwa se byanga byose birashoboka harimo kwemera cyangwa se bikanga ntibishoboka se yes utekereza ko ikiganiro Pastor Mutesi nakibona ari butekereze iki Pastor Mutesi nakibona buriya nk'umuntu w'umukozi w'Imana aragishima nakibona aragishima aragishima ntago Pastor Mutesi sindi kumwe kuvuga nabi icyo nicyo cyambere uri kumuterete ntago urumva namusabye Imana ndavuga Imana mfasha wimfashemo uriya muntu ambere umugore kuko yubaha Imana kandi nagusabye ko nk'umuntu wubaha Imana w'inzobe kandi mwiza kandi koko afite igikundiro ni umuntu mwiza abantu bavuga ko yitukuje oya iri umva ni amavuta y'Imana ntago yitukuje ari n'amavuta y'Imana muriho ntago yitukuje ntibakajya abantu babona Imana imusize imwisigiye ubu se nanjye niyinsiga wenda kano gakarakanjye kagahinduka inzobe uzavuga ngo naritukuje ni amavuta y'Imana muriho Pastor Mutesi nta bindi bintu yagiyemo nta mukorogo yisiga ni nta kina ni amavuta y'Imana yasutsweho n'Imana niyo amutohagiye niyo amutohagirishije kuriya wabyumvisha ntari kindi ushaka kumbaza se icyo nkubaza igihe wenda ubyo uvuga ndimo ndumvamo ibintu bijyanye n'imitomo yo kumusiga ubwiza bw'ikimero gitangaje umuntu yatekeze kuba atuye umuntu ntabwo ari irari afitiye Pastor Mutesi oya njyewe ntabwo ndimo wenda ari irari oya wenda njyewe wenda fizizare ntabwo ndimo kureba hawuzingi njyewe ndareba umutima umutima afite umutima afite niwe ndeba n'abandi bareba amahawuzingi oya mu byihorere mujye mureba umutima umutima wubaha Imana wubaha Imana uca bugufi ukunda Imana utagira ishyari utagira urwango utagira amagambo umutima wubaha Imana icyo ndeba ni umutima ntabwo ari ukureba ngo igihagararo cyangwa se isura oya umutima ugiye kurongora Pastor Mutesi kubw'urukundo cyangwa ni kubw'itegeko ry'Imana nk'uko ubihamye ni kubw'itegeko ry'Imana no kubw'urukundo muri make kuri wowe ntago wakamukunze ariko kubera Imana iramuguhatiye oya n'ubusanzwe namukunda kuko bivugwa ko tugomba kubaho dukundana kuko Imana nayiremye mu rukundo n'ubusanzwe namukunda kuko niba Imana iremye mu rukundo natwe tugomba kwisanisha muri urwo rukundo tugakundana banyarwanda mwakundanye ahantu muri nimukundane mureke inzangano mureke amashyari mureke amagambo mureke itotezanya mureke uburyarya uburyarya mu bukure mu mitima yanyu mukire mbese muba agati gakubiranyije nka Dawidi na Yonatani uyu munsi reka nkubaze ikibazo kimwe hari ubuhanuzi twigeze kubona umugabo witwa Nibishaka Theogene ahanura avuga ko Pastor Mutesi umugabo bazabana
umugabo w'umushumba ufite uruhara kandi umugabo Pastor Mutesi akaba yaramubenze mbere avuga ko ngo ari umugabo uzabana na Pastor Mutesi yaba ari wowe uje wasanga ari jewe ubwo ni jewe rwose Nono nagara ubwambira uterese Pastor Mutesi. Oya, ntituranabonana. Muri Imana iraguteretera utazi ikaguhuza n'igitangaza cyawe. Uvuga ngo ikaguza n'igitangaza kivuga kinagenda. Uruhara rurihe? Uruhara? Uruhara rwavuzwe. None se abafite uruhara. Uruhara rwavuzwe. Ubuse ngiye urareba ugasanga nikoreye umusatsi. Hari amadirede ndebana. Nange uruhara ndarufite do nta musatsi nikoreye. Nta namadireda ntembaho. Uruhara rero hari giye bashobora gushingira ku ruhara ngo rufite amafaranga ngo hari uruhara ngo abari amafaranga ngo haba hari iki. Aho ibintu biri ntago bivuga. Ubuse amafaranga ufite mu mufuka namenya ayo ufite uko ameze. Ubu witeguye kuba papa w'abana. Witeguye kuba papa w'abana wa Pastor Mutesi. Nditeguye rwose. Nditeguye. Imana buriya niyo ifite umwanzuro. Unifite umwanzuro hagati yanjye na Mutesi. Nimubona bibaye muzashima Imana. Kandi nimubona nabwo bitabaye ugomba gushima Imana ukavuga uti n'ubundi ibyo ni rusange. Ni rusange. Muri make uzavuga ko upfushije ubukwe. None se basi Imana yavuze wapfusha ubukwe. Nta nubwo binaba. Ngo ntabwo ari Imana yavuze wabona. Nta nubwo binaba. Ryaba ari irari ryakuze. Oya ntabwo ari irari papa. Ntabwo ari irari. Ntabwo ari irari papa. Ari irari navuga nashaka Pastor Mutesi nkabwira nti ntaza nka wa wundi wamujeho amusaba ko baryamana. Oya ntabwo ari irari. Irari riza riganisha kuryamana gusa. Njyewe nshaka kuba umugabo. Njyewe ndimo ndagana no ku musozo ntabwo. Nta mwakubire bo papa. Icy'ingenzi ni uko ntengushye. Nta mwakubire. Nzi kuri gushima Imana y'iby'Imana agukoreye. Ariko urumva mu byo kuyishima ibyo Imana yankoreye. Ndimo kuyishima ugomba kuyishima. Ubundi ugomba gushima Imana ibyo yakoze ukayishima n'ibyo irimo gukora n'ibyo izakora byose. None kubera iki watubeshye uvuga ngo ni amashimwe wifitiye ushaka kugeza ku bantu hakaba hajemo n'ibintu byo kumenyesha abantu yuko. None se urumva hose byose ni amashimwe. Byose ni amashimwe n'ibitangaza by'Imana. None se n'ubutaha nzagaruka mvuga ndashima Imana ko yakoze iki ngiki, yakoze iki, yakoze iki. Yes. Witeguye ute abagiye kugutera amabuye. Ndetse by'umwihariko harimo n'abakunzi ba Pastor Mutesi, ushobora no gusanga hari n'umukunzi watangiye no kumwinjira uri no kumutereta. Witeguye ute iyo mijugujugu yose? Cyorega na Yesu yatewe amabuye kandi ari umwana w'Imana. Nzayemera ntiyategwe. N'umwana w'Imana yarayatewe niba yaranyuze muri icyo cyiciro nanjye ngomba kukinyuramo. Ntabwo wanabikomantaho. Yes. Dusoza niki wabwira Pastor Mutesi akimara kumva iki kiganiro, niki yakwihutira guhita akora? Pastor Mutesi icyo namubwira ahantu ari yubahwe, akimara kubona kino kiganiro kimushimishe kimukore ku mutima yumve ko ari ibintu bigomba kuba byabaho. Imana kuko niyo mugena wa byose. Rero ahantu ari ndanamushuhuje cyane. Imana ikomeze kumurinda ibimurwanya n'ibimuhiga byose. Nibyo ngibyo. Hari igihe ashobora kuvuga ngo rero ndashaka guhita mvugisha uno muntu, yakubona ate? By'umwihariko nk'ubu ngubu ushobora kuba watinye kuba wamuhamagara kuri telefoni cyangwa se n'ibindi, ariko ugahita yifuza kuguhamagara mukaterana imitomada. Telefone yambonaho ni 078 65 61 964. 078 65 61 964. Iyo niyo nomero yanjye. Ibintu mbashije kubabwira ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ngo mfite tace ngo n'ibiki byose ngo wenda ngo naho niho nabikuye. Bimwe muntu aba afite telefone ngo wenda ngo yagiye kuri telefone ngo akurayo ibi bintu ngo wenda ngo abone ifoto ye ngo cyangwa ibiki ngo ahita akunda umuntu. Uri kumva? Tace yanjye dore ngiyi mfite. Ni iyi ngiyi mfite, wayibonye? Ni iyi ngiyi mfite, niyo tace yanjye. Nizere yuko ibi ngibi ari ibitekerezo byawe. Ntabwo ari ukuvuga ngo nta kuvuga ngo kukubwira nti nizere ko ibi ari ibitekerezo byawe no gushukwa. Ni ibitekerezo by'Imana ntabwo ari ibyanjye. Ni ibitekerezo by'Imana. Nta mwuka wa dayimoni ubirimo, nta shitani, nta n'akana kayo. Nyamuneka nizere ko bivuzwe nkawe bitavuzwe nkanjye.
ndabashimiye ibigano byacu nakagaruka je nitwe zekere urukundo nari mfatanyije na niyo nkuru mu kuyobora ikiganiro by'umwe ariko rero akaba n'ukuri kose Pastor Mutesi wa mubyeyiwe dore nguwo umuhanuzi Shalom Shalom Imana ibahumugisha.